Ba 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 ba. Baby we rock it, yeah fire. So narababwiye, utarakora subscribe kuri Seka TV arasigaye. Mupeti wacu hano ari kutwemeza. Baby we rock it. Asha kabisa. Kuvuga ikintu ugisubiremo. Uragishobora? Ntabwo mbizi niba ndagishobora, sinzi icyo ugiye kumbaza. Okay, reka nze mpite nyikubwira. Ntabwo uzi icyo ngiye, koko ngiye kukubwira ati ngo vuga ngo mwa bagabo mwaho bahababoheye. Mwa bagabo mwe aho bahabahobeye. Eh? Simbizi. Mwa bagabo mwe aho bahabahobeye. Simbizi. Ubwo bivuze neza? Bivuze nabi. Kubera icyo ubivuze nabi se njye nabivuze neza? Njyewe sinzi kubivuga, ariko nawe nakubaza akantu kakagucanga. Akahese? Nkakubwira se? Kambwira. Uragashoboye cyangwa ntabwo ugashoboye? Ntabwo mbizi, vuga twumve, ariko ndagashobora, vuga twumve. Kamanze nkibuke we. Umwana agiye kumbaza noneho karabaye. Bwa bwanwa bwa bwana yerekaga bwa bwana yibwira ko ubwanwa bwari bwiza, maze bwa bwana bwemera bwana. Bwabisubiremo. Ibyo bintu ongera turebe bibaho, ongera. Ndakasise ku mwana nagize agakubise agatwe hasi, none ibintu biraha ntibibaho kabisa. Niba utarakora subscribe kuri Seka TV uri gucikwa, njye nicyo nkubwiye. Njye ndi Samures exclusive interview, ibintu bidasanzwe, ibintu bigiye bitandukanye. Niba ushaka udacikwa rwose, ko wari umukubise kabisa. Yewe mukomeza no kureba filime z'inyarwanda kuri Zacu TV. Unasobanura nyine, unasobanura ihi Yes, nk'ibisanzwe rero njye nitwa Samres, iyi ni Seka TV online mukomeje gukurikirana. Gahunda ni ya ende exclusive interview, ngo haje bande bakaryuri bande bose. Uyu munsi noneho umwana tugiye gusura, twageze muri karitsiye zabo, tugiye kumusura tuganire. Ni umwana we nagatangaza wateye n'ubwoba. Tugiye kumusura tuganire nawe, afite impano nyinshi zigiye zitandukanye. Tugiye kumusura tuganire nawe tumenye imibereho ye uko bimeze. Aranadususurutsa, azi no kubyina byose. Mukomeje gukurikirana Seka TV nk'ibisanzwe, njye nitwa Samures. Mukora na subscribe kuri Seka TV online. Reka tugende rero tujye kumureba. Mukomeze mukurikirane Seka TV mudacikwa. Ni inkuru nziza cyane kandi ishimishije inasekeje nk'ibisanzwe. Yes, right. Njye ndi Samures nk'ibisanzwe, iyi ni Seka TV online, njye mba nanumiwe. Umutumirwa dufite hano noneho we, cyangwa umuntu twasuye niko nabyita, twamusuye twamugendereye, twumvishije sinzi ukuntu nabibabwira. Uno muntu turi kumwe ni umusitari ku rwego rwo hejuru, arazwi, akora ibintu bidasanzwe, afite impano. Ubu ngubu sinzi, reka nze muhe umwanya abibwire, muhe ijambo. Niko bimeze bite? Bimeze neza. Bimeze neza? Ko mbona utari muri mudu se? Ndimo nta kibazo. Mudu bambwiye uba urimo, ko mbona utayirimo? Nyirimo. Witwa ngwiki? Okay, noneho tangira wibwira abakurikiye Seka TV online. Nitwa Ishimwe Arsene. Ishimwe Arsene. Arsene, ufite imyaka ingahe? Imyaka. Ubu tugiye kuganira rero, njye nitwa nde? Samures, uranze? Njye nitwa Sam. Ujya unyumva he? Kuri Seka TV. Okay, nitwa Samures. Noneho rero ibintu ukuntu bimeze, tugiye kuganira. Uri ready? Yes. Yes what? Yes. Uri ready? Okay. Ku myaka yawe ndashaka ko tuganira. Sibyo? Okay, ngaho mbwira. Wiga mu wa kangahe? Niga mu wa kabiri. Mu wa kabiri segonderi? Wa primaire. Mu wa kabiri primaire. Okay, noneho ukuntu ibintu bimeze, bambwiye ngo ufite impano idasanzwe. Mbwira impano yawe. Nkunda kubyina. Uzi kubyina cyane. Mu kanya uri buze kubyinira abadukurikiye, si uri bubikore? Yego. Ntari buraza kuza kubikora, ubundi ubasusurutse. Hari bube harimo akaririmbo. Urashaka iyihe ndirimbo? Baby we don't. Baby? We don't. Ni iyandi iyo ndirimbo? Bita we don't. Ni iyandi iyo ndirimbo? Ni ya Meddy. Ni ya Meddy. Okay, turayagashaka ku karirimbo. Uzi kuyibyina neza noneho? Nzi kuyibyina. Okay, iyo ndirimbo turayishaka ubundi uyitubyinire. Yego. Okay, noneho sasa bambwiye niyo mpano yonyine ufite se? Ariko inzi no Noneho sasa wambwiye ngo uzi kubyina. Nyine wambwiye yuko ufite impano nyinshi, siko wambwiye? Izindi mpano, mbwira indi mpano. Mu kanya ugiye kutubyinira, mbwira izindi mpano ufite. Mfite impano yo gusubiramo filime ya Rocky. Gusubiramo filime ya Rocky? No gukubita imigeri nyine, ibintu nk'ibyo byose uraza kubitwereka. Noneho sasa ngambwira iyi filime ya Rocky yihe se wasubiramo, izo ari zo zose? Wapi? Bagi gatatu. Okay, noneho umwanya ugezweho ngiye kubiguha ubikore. Sibyo, ugiye kubikora, urabishobora. Ibyo bintu byose uvuze ugiye kubikora, sibyo? Kutavuga ndi gukubita imigeri se byose icyo ushoboye, no kuvuga ifilime ya Rocky. Mwana n'amagezi. Okay. Reka noneho tuze dutangira, sibyo? Yes, ngaho haguruka. Uvuze yuko ugiye kubyina, haguruka. Haguruka. Aha, noneho sasa aka gatebe reka tube tukegejeyo. Ikibuga kibi cyawe. Noneho ugiye kutwemeza. Harya wavuze niye ndirimbo ushaka harya? Baby we don't. We don't. We don't ya Meddy? Yeah. Okay, twagiye. Anitangize. Uri ready? Yes. Uri kuyumva neza aha? Yes, alright, murakoze cyane kabisa. Umuntu utarakora subscribe kuri Seka TV, umuntu utarakora subscribe kabisa ari guhomba ibintu byinshi cyane. Tubafitiye inkuru n'udukuru. Reka twongere tugarure agatebe kacu hano, twongere twicarire, dukomeze tuganire. Noneho sa mbabarira umbwire, kubyina wabyigiye? Ni bakuru banjye babinyigishije. Ufite bakuru bawe babyina? Yego. Nibo bakwigishije? Wabitangiye kubyiga ufite imyaka ingahe? Nabitangiye mfite imyaka 7. Imyaka 7? None ubu ufite, ubwo bimazemo imyaka ingahe? 2. 2 8 9. Nibyo kabisa. None umva urarenze, uratwemeje. None ikintu gikurikiye ngiye kukubaza, ngiye kuvuga ikintu ugisubiremo. Uragishobora? Ntabwo mbizi niba ndagishobora, sinzi icyo ugiye kumbaza. Okay, reka nze mitenye kubwira. Ntabwo uzi icyo ngiye kukubwira ati ngo vuga ngo mwabagabo mwaho bahababoheye. Mwabagabo mwaho bahabahobeye. Simbizi. Mwabagabo aho bahabahobeye. Simbizi. Ubwo bivuze neza? Bivuze nabi. Kubera icyo ubivuze nabi se njye nabivuze neza? Njye sinzi kubivuga, ariko nawe nakubaza akantu kakagucanga. Akahese? Nakubwira se? Kambwira. Uragashoboye cyangwa ntabwo ugashoboye? Ntabwo mbizi, vuga twumve, ariko ndagashobora, vuga twumve. Kamanze nkibuke we. Umwana agiye kumbaza noneho karabaye. Bwa bwanwa bwa bwana yerekaga bwa bwana yibwira ko ubwanwa bwari bwiza, maze bwa bwana bwemera bwana. Bwabisubiremo. Ni ukubisubiramo nawe ni ikizamumaye. Basubiramo twumve. Bwa bwanwa bwa bwana yerekaga bwa bwana yibwira ko ubwanwa bwari bwiza, maze bwa bwana bwemera bwana. Noneho mwana nanjye meze mva ko bavuga ibyo bintu babibwiwe n'iki, mbarubwire. Ni umugabo wubaka enta witwa Kayumba wabinyigishije. Maze uhita ubifata mu mutwe se? Yego. Byagutwaye igihe kingana iki kugira ngo bifate mu mutwe? Byantwaye igihe kinini, ariko yarabinyandikiye mpita mbifata. None nanjye icyo kizamura cy'imaye. Yego. Ntabwo nagisubiramo, ndabyanze. Urabyanze kandi nanjye nasubiyemo icyanjye, icyawe nawe usubiramo icyanjye. Ariko gusubiza ni ubushake bwanjye. Nasubungiye ko nasubije nadafite ubushake. Yalala. Okay, ngo bwa bwana bwa bwanwa bwa bwana yerekaga bwa bwana yibwira ko ubwanwa bwa bwanwa bwa bwana yerekaga bwa bwana yibwira ko ubwanwa bwe ari bwiza, maze bwa bwana bwemera bwana. Bwemera bwana. Okay, noneho uzi ukuntu ibintu bimeze? Ibyo bintu simbisubiyemo. Ubwo uvuga ko byakunaniye. Byananiye neza, ubwo ibyo bintu weho wabishobora? Njye nabishobora. Kubera iki se ubwo birananiye? Nta kundi, ubwo ikizamumaye kirantsinze. Yego. Okay, none ikintu gikurikiye ugiye gukora bya bindi wavuze ngo kwigana nde? Kibamba. Kibamba? Kibamba ninde? Rocky. Kugira ngo dukomeze, haguruka ukore bya bindi ugiye kwigana nde? Kibamba. Kibamba ninde harya? Rocky. Kibamba papa wa papa. Inde? Rocky Kibamba papa wa papa. Okay, ugiye kumwigana iki? Kankureho agatebe nanone. Ni umbwire ugiye kukwigana iki? Filime. Filime uyisobanure. Cyangwa urwane. Okay. Kora ibikuri. Ngiye kugira gutya. Okay, ngaho tangira, kanguha umwanya negere hirya. Nta kibazo. Okay, tangira ngaho. Aha. Unasobanura nyine, unasobanura. Ihi. Umwana ni umugizi. Umwana ariko ni umugizi. Mubyibe. Kabisa ya siporo. Oh! Ongera turebe ibyo bintu ukoze bibaho. Ongera turebe. Ibyo bintu ongera turebe bibaho. Ongera. Ndakasisi ku mwana nagize gakubise agatwe hasi none ibintu biraha ntibibaho kabisa. Niba utarakora subscribe kuri Seka TV uri gucikwa, nge nicyo nkubwiye. Nge ndi Samures exclusive interview, ibintu bidasanzwe, ibintu bigiye bitandukanye. Niba ushaka udacikwa rwose ko ari umukubise kabisa. Yewe mukomeza no kureba filime z'inyarwanda kuri Zacu TV. None mugiye kurwana se? Uziko barakwatatse, bari kukwataka. Kahise karangira. Nutwo ngutwo. Ariko ko mbona none se ibyo ni ro kujya ubikora uramwigaye cyangwa ni kungufu wize? Wapi? Mbona filime ro kayisobanura. Akabona umwana urwanamo witwa Roni. Witwa? Tiger Shroff. Tiger Shroff. Okay. Ariko noneho niwe wakwigishije ibi wabibwiwe n'iki? Reba imigeri wateraga. Uzi ko ni kungufu nibiki? Ntabwo ari kungufu. Ni kurwana. Nyine kuhuru. Nzakina filime cyane akabumanzi. Yego nakabumuha. Noneho uzi no kuririmba. Weho vamo uretse. Weho nta mpano ufite. Siko wambwiye? Ugiye ukaba umuhanzi uzi no kuririmba. Turirimbire. Uvuze ko waba umuhanzi. Ntabwo mbizi neza ariko nzaba umuhanzi. Ngaririmba twumve. Umuhanzi atangira kera. Naseba. Waseba? Nta ndirimbo nimwe uzi kuririmba? Ndayizi Baby We Long. Baby We Long yonyine, iyindi. Ngiye muri gakondo. Umva. Iyindi nzi. Iki wari uvuze ngo iki? Ibyo ni ibikivuze? Ni indirimbo nari mvuze ya Papa Cyangwe. Yitwa gura hiturapa none. Oye ntago nayivuga. Ngiye kujya mu yobushari na akarimbo kabushari. Nako ngaho karirimba Ivan ngwino hano. Witwa Ivan? Buretse nyine bagiye kuturirimbira ririmba iyo ya bushari. Abari kwamamaza ntago aririmba. Rivuga nyine twumve. Urashaka kumukubita wamukomagura. Namvire muri interview. We azakora nimba ataramamaye yigendere. Nyine mubwire akuvire muri interview. Nawe uraza tujye muri interview dukore ka kaboronyi. Nawe urakazi sigo se? Ngaho ugiye. Okay. Ngaho ririmba. Iyo ndirimbo ari kwamamaza. Nahindutse indembe. Baburetse ko ngako. Kambacishirizaho kamwe ka bushari. Dorisi. Musaza hari kanzaratero abazungu barero ubona n'icyo uzabura amenya ko imihanda yarwaye se ni mwebe twebe mwebe twebe twebe mwebe twebe twebe mwebe twebe ni mwebe ko ngako naye nkabacishirizaho. Okay, urakoze cyane noneho. So murakoze rero mupeti wacu twari turi kumwe hano. Ndakeka tugiye no gusoza ikiganiro cyacu kuri Seka TV online. Ngeri yari Samuresi. Hari ikintu ushaka kuvuga? Hari ikintu ushaka kuvuga? Nashakaga kuvuga aho Bushari yamamaza ari mu bwato. Nyine bivuge dusoze. Ewe aravuga ati ngo insengero barazifunze kandi nta bafite amafaranga yo kugura udupfukamunwa. Rero muze nyabahe twite twigendera twigendera. Ako ngako naye nkabacishiriza. Yes, ngaho mbwira dusoze, turi gusoza. Akandi ngushaka gukora nakaya. Na akandi kantu. Ninjye gukorana n'undi mwana. Uwuhe? Witwa Noran. Noran ari? Noneho subscribe muzabone part 2 no mu petit turi kumwe namubonye kabisa naho azancikira. Reka ngaho mugakora ako kantu mushaka gukora muri babiri. Imbere inyuma Pilipili 27 Okada Force. Nako ngako kabura basezeye. Yego. Yes, ngaho tubaseze ciao. Ciao. Ubabwira bakora subscribe kuri Seka TV. Subscribe kuri Seka TV online. Yes, urakoze cyane papa waba papa. It's your boy bad boy from another baddest. ITZ Samles umukozi w'Imana. Nkaba nsoje ikiganiro cyanjye mukora subscribe tukaba turi manukiye. Wow.